السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله، نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله سبحانه وتعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وأستاذنا ومعلمنا محمد ابن عبد الله رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يقول مولانا سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فأوصي نفسي عباد الله وإياكم بالتقوى الله عز وجل. لقد كنت جلد الشيمي الله سبحانه وتعالى دوسوا الله سبحانه وتعالى يكوي أهندقزا أما هو رنين بابا زيبجي محمد صلى الله عليه وسلم وين أبي وين أبي سانجلان جين دوبي وي نبا مكوليكي نبا زاقم يكو مكوليكي نبا مكوليكي زا كوزا جزا موزما بغاو بغانيوما bavandimwe wa Islam turongera kugirana inama yo gutinya Allah subhanahu wa ta'ala cyane dukora ibyo Imana ishaka tugendera kure icyo ari cyo cyose Imana yanga. Bavandimwe wa Islam rero ntibisanzwe turasukura amasomo yacu aho tusoma cyangwa se tukigishanya hadisi mu gitabo Bulughu Sa'adati min Adillati Tawhid al-Ibadati, igitabo cyakusanyije hadisi za Tawhid kikandikwa na Sheikh Salah ibn Muhammad al-Budairi, imamu na khatibu ku msikiti wa Imam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tugeze ku muryango wa karindwi, babu al-bay'ati ala tawhid, umuryango wigisha kwemerera umuyobozi ukamusezeranya ibintu runaka kuzabimushigikiramo ari byo byitwa albay'a. Ariko noneho iyo bay'a ikaza ivuga cyangwa se isobanura tawhid cyangwa se igaragaza ko ari cyo cya mbere umuyobozi wavugwaga aha ngaha turi kwiga cyangwa se turi kurebera hamwe n'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Rero nawe hari ibyo hari amasezerano yagiranaga n'abantu ko bazamushigikira mu bintu runaka, icya mbere cyabaga ari tawhid. Tugeze kuri hadisi ya 31, tugiye gusoma ni hadisi nziza inshallah ta'ala turi bwungukemo ilmu cyangwa se turi bureberemo amagambo yaradufasha gusobanukirwa tukagira ilmu. Dusaba Allah subhanahu wa ta'ala yuko ilmu twunguka yagira impamvu yo kutwishimira ilmu twunguka ikaba impamvu yuko Allah subhanahu wa ta'ala tujyana kure y'iki y'umuriro wa jahannam. Dusome hadith inshallah ta'ala. Wa an Aisha radiyallahu anha anna rasulallah sallallahu alayhi wa sallam كان يمتحن من هاجر إليه من المؤمنات بهذه الآية بقول الله تعالى: يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على ألا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله إن الله غفور رحيم. إي آية إبنك من سورة ممتحنة آية يا
نكبير. فمن أقر بهذا الشرط من المؤمنات قال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم: قد بايعتك كلاما، ولا والله ما مست يده يد امرأة قط في المبايعة. متفق عليه. Reka dusubiremo tubisobanura ijambo ku rundi muncamake, noneho tuze twinjire mu bisobanuro byimbitse inshallah ta'ala. وعن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يمتحن من هاجر إليه من المؤمنات بهذه الآية بتروتي ومما عائشة إيمان الله سبحانه وتعالى إمنيشي ميري غو إنما إيمان محمد صلى الله عليه وسلم يجاق يا كيرا أما سيزرانو iyo abadamu cyangwa se y'abagore babaga bimutse bavuye imaka baje imadina, noneho akemera amasezerano yabo akoresheje iyi aya igira iti: Allah subhanahu wa ta'ala aravuga ati, surati Mumtahina aya 12, ya ayyuhan nabiyyu, yewe ntumwa, idha ja'aka almu'minatu, nubona abemera mana kazi bakuganye bakakuzira bakaza bakugana, yubayi'unaka ala alla yushrikna billahi shay'a, bakakwemerera bakagusezeranya yuko batazigira babangikanya imana Allah subhanahu wa ta'ala ni cyari cyo cyose. Naam, al-bay'atu ala tawhid, bakagusezeranya yuko batazigira babangikanya imana n'icyo ari cyo cyose, wala yasriqna, kandi ko batazigera biba ngo baba bajura, wala yaznina, bakagusezeranya yuko batazigera basambana, wala yaqtulna awladahunna, bakagusezeranya yuko batazigera bica abana babo, gukuramo amada n'ibindi, ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن, bakakwemerera yuko batazigera baba bahamya b'ibinyoma cyangwa se ngo bagire uwo babeshyera ibinyoma, cyangwa se mu yindi tafsiri ngo bemeze abana bari mu nda zabo kari aba bagabo runaka kandi babeshya. Aha, wala ya'asinaka fi ma'ruf, bakagusezeranya yuko batazigera bagusuzugura igihe bategetse ibyiza. Umva byumvikana, ahangaha harimo ikintu turareba. Allati fabayi'uhunna, uzemere ayo masezerano yabo, uzayemere. Wastaghfir lahunna Allah, wasabire imbabazi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kubyabanje. إن الله غفور رحيم, مبدوكري الله سبحانه وتعالى نوبرلا ني أمونيم هو هي. حديث لكم إذا إجريتي, فمن أقر بهذا الشرط من المؤمنات أوزيمرا إبجون جيبجو مبيمرا مانا كزي وابجيمرا غا أكابجيمزا كاريغو تزاوي جندراهو, قال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم, ubundi amasezerano y'abantu bagiye kuyaha abayobozi akenshi baba babahaye ikiganza akamwemerera ati ibi ngibi ni byo ngusabye, ati nzabikurikiza nzabikurikiza, akamuha ikiganza. Qala laha rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, ngimana yabyiraga uwo mudamu wabaga abyemeye, qad bayatuki, amasezerano yawe nayemeye, kalama, ariko mu buryo bw'amagambo uwo mudamu nayemeye nabikubyiye cyangwa se nawe wabyemereye ubisubiramo. Umva hadithi mama Aisha, wala wallah, tindarahiye Allah subhanahu wa ta'ala, ndahiye Allah subhanahu wa ta'ala, ma masat yaduhu yada mraatin qatun fil mubayaati, ngo ntabwo ikiganza
Kindi umwe imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam kigeze gihura n'ikiganza cy'umugore utaruwe cyangwa se umugore utari udafitanye isano, yani umugore udafitanye isano nawe, ko hari abantu umuntu aba yemerewe guha ikiganza umugore w'umuntu, abana y'abakobwa, nyina, atariko abandi ngo ntabwo intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam yigeze ibaha ikiganza. Hadisi yakiriwe na Bukhari na Muslim. Hadisi bavandimwe b'Abisilamu, tugiye kubonamo inyungu, abantu bakurikire neza, abantu bakurikire kabisa. Hadisi yakiriwe na Bukhari na Muslim. Tutangire sasa, twinjire masasa, ibonere inyungu. Hadisi ntabwo ari amagambo yanjye, nduku yangu, ntabwo ari amagambo yanjye, ni amagambo ya mtume abasahaba baduhaye, mama Aisha, umudamu w'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akaza akayatubyira. Ariko hari ibiyakubiyemo aha ngaha mu kanya, bamwe mu bantu babigize ubutagondwa mu kanya turongera tubibutse. Abayisilamu twe ni ukwigisha, ni ukwigisha bitarimo biriya byo gukinisha idini, ni ukwigisha bitarimo biriya byo gukinisha idini cyangwa se gusobanura umuntu ko umuntu abishaka cyangwa bya bindi by'imikino abantu baba bibereyemo. Hoya, ntabwo idini amahadisi ya mutuma yasobanura gutyo, uri kuzanamo ibintu by'amarangamutima, buriya bari amakosa. Mama Aisha radiyallahu anha, tugeze kumubona tarojama yiwe, turayibona, turamwiga, turamusobanukirwa. Umudamu w'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, birahagije kwanza ibyo ngibyo kuba ari umuntu w'agaciro cyane, umudamu washatswe n'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kandi bagatandukana by'urupfu, umwe akiri umugabo w'undi n'undi akiri umugore w'undi. Abashiya alayhim min Allahi ma yastahiqun, Allah ni wuzi ibyo azabamanuriraho, babo bagize umutihani uyu mumama w'igitangaza, umumama w'umunyacyubahiro mu idini y'Uyisilamu. Abashiya Allah subhanahu wa ta'ala yarabagerageje kuri mama wacu, umubyeyi wacu, mama Aisha radiyallahu anha. Birirwa bamutuka, birirwa bamuvuma, abashiya bamutangiye kumubangamira no kumubera ikigeragezo agihumeka. Ila al'ana baracyamushinja ubusambanyi, baracyamwandagaza, baracyamubona ko mbese ibintu bibi cyane. Murabaza bitwa bande ngaho, murabaza mamubumva. Allah ni wuzi ibyo azabaha ni ubizi. Ariko uyu nguyu ni umunyacyubahiro ukomeye cyane, umumenyi mu idini ya Isilamu. Ibye biri ku rundi rwego, twagiye tumubona aya muri Korani zamanutse zivuga ibyiza bye, zivuga kumubeshyera, zimugira umwere. Ariko abashiya banze kuzemera, nta nubwo bashaka no kuzisoma, nubwo bazikunda, kuko bifitiye ibyabo, bifitiye imyemerere yabo. Ntabwo ari wo munsi wo kubagarukaho aha ngaha, gusa birazwi. Noneho ni umukobwa wande nawe birazwi, ni umukobwa wa Bakari Siddiq, ni famiye y'agaciro muri Isilamu. Numva wenda ibindi tuzajya tubigarukaho cyangwa twigeze kubivuga. Mama Aisha n'uwundi murabizi urukundo rwa Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam yamukundaga. Bigeze no kumubaza ngo mu bantu bari kwisukunda nde, aramuvuga Mama Aisha, baramubaza ati mu bagabo, ati nkunda se Abu Bakar Siddiq radiyallahu anhu, ragma unufu shia ubwo byababaza abashiya bazakurungi kubera imijinya yabo, bakurungi ibizuru byabo hasi. Naam, iyo muri kubatuka mwema mubona ko ari mwiye beza, ko ari mwebwe ibiki n'ibiki. Allah abangaba hari aya zibakomozaho zaturutse kwa Allah subhanahu wa ta'ala, malaika Jibril akazizana. Allah avuga Abu Bakar Siddiq radiyallahu anhu, hamwe n'umwa imana. Allah avuga mama Aisha, surati Nur. Mwebwe mukajya aho ngaho, niyo myanda yanyu n'ibinki byanyu mukirirwa mubatuka, twebwe tubagezeho tugomba kubavugira.
ahubwo tukaba mwaza mwebwe mwebwe abashia mudafite agaciro imbere ya Allah subhanahu wa ta'ala iyo mwirirwa mutuka abasahaba b'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngaba turabibutsa yuko mwebwe nta gaciro mufite abantu bafite imyemerere nk'iyo ngiyo nta gaciro mufite kangana n'isazi mwebwe nta nubwo mwafungura imishumi y'aba ngaba mwebwe tuba tugomba kubibutsa ko ari gute mumeze mwabashiyamwe iyo tugeze aha ngaha tugomba kubavuga nam reka twikomereze ati anna rasul allah sallama kana yamtahinu man hajara ilayhi min almu'minati bihadhihi alaya ngo mu byukuri intumwa muhammad sallama yajyaga yemerera amasezerano cyangwa se ikakira amasezerano y'abemeramana kazi bayiganaga bari bimutse bavuye Makka baje Madina ariko aya masezerano kuri aba bemeramana ngo y'abemeramana kazi yagashingira kuri aya ya Allah subhanahu wa ta'ala Allah aragira ati ya ayuha nabiyyu ngo yewe ntumwa idha ja'aka almu'minatu abemera mana kazi nibakuzira yubay'unaka ala alla yushrikna billahi shay'a bakakwemerera bakemeza yuko bakagusezeranya yuko batazigira babangikanya Allah subhanahu wa ta'ala icyo aricyo cyose wala yasriqna kandi ko batazigera biba wala yaznina ko batazigera basambana banyo islam ani yo masezerano bagiranaga na rasul sallallahu alaihi wasallam twayonye yuko icyambere ni uko baza abantu batawhid banyo islam iyo tukumva mawayiza haya ngaya ntabwo icyo gihe bireba bariya gusa natwe aha ngaha bino biratureba umwemera mana kazi ibintu byo yagombye kugenderaho ibyo yagombye kugenderaho kuba umudamu wa tawhid kuba umudamu wa tawhid kuta umushirikina izi ndwara za shirki cyane cyane bigeze ku bagore biba byabaye ibindi bindi izi ndwara za shirki cyane cyane byageze ku bagore biba byabaye ibindi bindi usanga abagore benshi niyo mpamvu mu masezerano bay'a bagiye kugirana na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kigarutsweho icy'ubushirikina ko bagomba kubwirinda baka abantu batawhid ta kubisa kubona umudamu umumama wa kiislamu ari umuntu wa tawhid atajya yegera shiriki yanga shiriki urunuka aba ari byiza cyane buriya n'umugabo umufite kwa ukweli najya abona umwanya nko muri weekend ajye ashimira Allah subhanahu wa ta'ala ashimira Allah subhanahu wa ta'ala cyane kuko afite umuntu n'ababyeyi bari kubyara abana b'abakobwa batoze uyu muco wa tawhid no kwanga ubushirikina ibikurane bibe ikirango cyabo ibikurane kabisa ari cyo kibi cya mbere umwana w'umuntu umwana wa tawhid umwana w'umukobwa akana akazi gakomeye cyane ubufashije umugabo we apana kujya gushaka umwana w'umukobwa yarakuriye mu rugo rw'abashirikina niba ngo ubuzima ngo bwanze ngo reka ngo njye muri Tanzania ngo hari umwarimu ngo nzi ngo cyangwa se ngo tujye ngo muri Congo ngo hari umwarimu cyangwa se ngo tujye ahana hanga ibiki n'icyo asaba umwana n'agashirikina kana kagakobwa ibana ka hatari wan kandi ari gatoya kubera iki karangiritse kubera iwabo hari utwana w'udushirikina tuzi ubushirikina n'ibi by'amateleviziyo byateye mu ngo byo gukurikiranga amafilimi yo muri Tanzania abana bazi kujya mu bushirikina barabizi bavandimwe b'abayisilamu wallahi dufite umutihano ukomeye cyane Allah turamusaba atworohereze tubabarire mana waduhaye ibyo tuvuga alhamdulillah tuvuga ibyo dushoboye ariko abantu nabo turi ibigeragezo abantu turababwira ibi by'amatelefoni ibi by'amateleviziyo umwana araho yirigwa sindwa kuri azamu ari kureba amafilimi muri Tanzania azi ubushirikina azi guterekera azi kujya ku mupfumu azi udukono azi uduki byose arabizi azi imbaraga ngo sinzi ngo z'abarimu ngo azi imbaraga za magics
sinzi ngo zimbaraga z'ibiki umwana ariga Qur'ani akajya ku msikiti ariko yarangiritse. Ya Rabbi tubabarire, ya Rabbi, ya Rabbi tubabarire. Abantu bari kubinganzwa mu buzima gusa umwana arajya ngo muri filime ngo nayiriya ngo nayiriya, filime zose arazizi kandi zirimo ziramwubakamo ibintu byo kumukura kuri aqida, zirimo ziramwubakamo ibintu byo kumukura kuri kamere ya tawhid. Kuko umwana n'umugiro wa televiziyo akaba ari imugaburira, akaba ari imuhereza ibitekerezo, akaba ari azamo televiziyo. Abantu bagaruke kuri izi asli za Allah subhanahu wa ta'ala dushakaho, abantu bagira ijambo mu ngo zabo, abana babaye ikindi kintu. Abana barimo baratwangirikana, bakangirika neza. Umwana akangirika agakura ibintu byaramaze kumujyamo, abize bisobanukiwe mu ndimi ashaka azishakamo, ababyeyi nta jambo ntaki. Allah subhanahu wa ta'ala tubabarira. Ati rero turacyari aha ngaha kwibutsa abadamu cyangwa se abagore cyangwa se bemeramana kazi ko icya mbere bagomba kwemerera Allah n'intumwa ye nuko batagomba kubangikanya Allah subhanahu wa ta'ala icyo cyose wala yasriqna, ngo aba bagore cyangwa se abadamu ntibazibe bujura. Namunsi abadamu nabo bararerwa ku mico y'ubunyoni. Gusa umudamu azi ubunyoni, hariba akiba n'umugabo we akajya kuma pasiwadi akazana ibibazo, akajya mu manza, agatwara imitungo y'abandi kisambo. Bwana wa Islam aya na mawaiza iyi hadisi niyo tuba tugezeho, hari igihe umuntu yigishiriza gutya ngo ingari yigisha akavuga ngo none se tuvuge iki? Ibi ngibi niyo nibyo Allah ari kubabuza muri aya. Sinzi ngo wabazaga muri musa kuriya na wari none se ariko ngo agenga ashinzwe n'imiyaga. Imiyaga se gutya? Iyo twageze muri hadisi z'imiyaga, imiyaga hari bigeze kumbwira mu minsi yashize ngo shinga uzatwigishe ngo uzatubwira n'amahadisi ya Aljana. Inshallah, inshallah nza ninyagira undi kuyigisha nayo nzayigisha neza. Noneho turi no kwenjoyinga n'ibyo muri Aljana ni iki? Ni sawa ngo twageze mu hadisi ya Aljana, ariko turi gusoma aya ari kubuza abagore kwiba, kuba abanyoni. Hari abagore b'abanyoni, ntabwo ni bose ariko turi kubabuza. Allah yababujije, nibaha amasezerano mutume bazamuye amasezerano ko bataziba. Uri umusera abadamu biba bakiba abagabo babo bakabajyana mu nkiko, umugabo yifitiye imitungo ye iparaseri ze, umugore akaza akamwinjirana buhoro ngo nikahi iki ni kumba kureba imitungo y'abandi. Niba nari abavandimwe isilamu nigiye kwigira imitungo yoroshye, iri aho ngaho yorohereye, rimwe nayo n'igihe nabyo aba ari byiza. Abantu bagira imitungo bakajya guserera mu nkiko, wa wundi wikodeshereza ati afazari atamimi ingiyo bijyana na repi kubita hasi babijyanye kukamama mugore akaza kugukina ngo love you ngo share ishushu ngo rusezerane ngo ivangamutungo ngo icyumba ari kugukina. Wallahi igisambo rubebe wallahi. Allah navuze ati wala yasriqna, abagore ntibazayisambo ntibazibe ntibazakorakore. Sheikh hari abagore bitwa kaboko, wallahi bitwa kaboko. Areba amafaranga yagahita yizana kaboko, abandi nabisukura, abandi niki, abandi biba abagabo babo, abandi biba abaturanyi, abandi biba iki n'umutihani. Abadamu rero bagiye kwa mutume Muhammad salama bamusezeranya ko batazaba bakaboko, ko bataziba, ntabwo baziba. Ntabwo baziba. Wala yazinina, kintu cya gatatu bagusezeranya ko batazaba basambanye. Allahu almusta'an, Allahu almusta'an. Handi twahereye mwana w'umukobwa aramenye byo gusambanya, aha ngaha turi kureba iby'abakobwa, niyo ayiri kuvuga. She za telefone, babyeyi murinde telefone zanyu abana banyu, murinde telefone zanyu n'amateleviziyo yanyu abana banyu. Umwana azi ibintu none yajya no ku ishuri bakabimushyiramo ku ishuri bakamwisha gusambana ku ishuri. Abari Burayi bo iriya za Canada bari kwirukankeraho n'ibindi n'iriya za Belgique na nuzana na Swaziland na yandi niyihe na Philippines na niyihe yari bihugu byo baba bagiyemo ngo
Finland ngo nanuza na Amerika ngo na Australia kindi kindi ni kihera byinshi byinshi riya no mu Budage na yose ibintu kwiruka bari kwirukanka uwo mwana baramwigisha bakamwisha ubutinganyi reka kwishura gusanga ubutinganyi aramwigisha akaza yabona ikiraho ngaho ngo ni girlfriend ni boyfriend bakora pratique wavuga bakakubwira ati polisi nimero barazizi iweshe umwana ntabwo ari uwa mwana ni uwa polisi ni uwa leta ni uwiki abantu babirukanka ngo bagenge i Burayi ngo bagiye he ngo bagezeyo sawa ariko ebana ubonye n'akarisiki kari muri Afurika bo hantu kakarya ukabonye ugafite tangazwa n'abantu bonyezi mungu yahaye muri Afurika muri Afurika arakaba afite risiki akaba adakodesha afite déplacement afite adafite ikibazo cya risiki adafite ikibazo cya minerivare z'abana adafite iki n'iki usanga ari kwirukanka ngo singagiye i Burayi Burayi abana biba birangiye kwa heri umwana baramwigisha bakamwigisha zina agira kuvuga ati wala yazinina hariya bamwigisha zina bakamwigisha n'ubutinganyi ugasigara gusa kuduha ngo mana niwe uzamugarura ko uravuga gusa niba ashari kuvuga iby'ubutinganyi ibyo babigishije uburyo ari ibintu uburenganzira bw'umuntu uburyo umuntu afite uburenganzira bwo guhitamo ibyo ashaka no kuba icyo ashaka ukibeshwa mutunga urutoki polisi ahantu yakunyuza mwezi mungu niwe uzi uko bakujyana ufite risiki ya kwigumira muri Afurika aho ufite ijambo ku mwana aho umukosora bigakunda aho umubwira ati ntuzongere akabyumva abana jya bakiriye hapo naho ibyo guhamba ntaho badahamba abana ibyo abantu bitwaza ngo ariko ngo i Buraya ngo umutungo wawe ngo uri sefu ngo i Buraya ngo uradwara ngo imiti ngo i Buraya shehe nonese nta mva zihaba se nta marimbi yahaba ho ntayo icyo tuvuga imyaka bitwaye biremewe ariko umwe umuntu akareba icyo tuvuga abantu turukura imyaka iri imbere niyo mpamvu ikiyama kizajya kuzira abantu mbese ibintu by'imana mudasoma mu mahadisi abantu imeruka izamanukira ibintu by'imana bazameze nkaho babyibagiwe abantu bavuge Allah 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 tuba tujyana tureba abantu bari kwerekeza ati wala yazinina abantu bazasambanye bamwe isilamu ubusambanyi bwamaze kuba ibindi bindi busambanyi bwamaze kuba ibindi bindi ahubwo umuntu udasambana abantu bamwibazaho bakavuga ati ariko se umuntu asambana abantu barasambana mu ngo shehe mu ngo z'abandi bakabigira ibintu by'imikino ngo akaba afite umugabo afite umugore bakisambanira bagahura bisubira aho ngaho bimeze nk'ibiki by'imikino mu gihe ibyo byari ibyaha karundura byari ibyaha abantu badakoraho byari ibyaha abantu badapima kumva umuntu yasambanye ikindi wala yaktulna auladahunna bagusezeranye ko batazica abana babo batazakuramo amada y'abagabo babo numusaba bakuramo amada umuntu agira ikibazo ngo kuri aka gabo ngo utere inda gusa nta mafaranga akayishura akayishukuzamo sinzi ngo njyewe ngo inda ngo ndi kubona ngo ubuzima ngo noneho kuri mugabo ngo ntacyo afite icyo agakuramo bakajya gushaka na za fatuwa zo kubabeshya murabona ngiyo bimeze gutyo ntabwo gukuramo inda ari ikintu cyoroshye gukuramo inda ni ibindi bindi ntabwo gukuramo inda ari ikintu cyo kiri aho ngaho hari hali nkeya cyane umuntu yakuramo inda abaganga barebye barapima kandi inda ikiri hasi ikiri ntoya ukwezi kumwe abiri utari yahuhwamo roho ikindi ishobora guteza ikibazo ko birimo ibibazo iki n'iki umubyeyi ashobora gupfa ahangaha hari ifatwa z'abamenya bareba ariko ntabwo ari ibibazo biranga ngo by'ubuzima ngo uri kubona umwana ngo uzamuha iki ibi Allah yarabyanze muri Korani dusome Allah yarabyanze byo kuvuga ngo umwana ngo azarya iki ngiki Allah yarabyanze abantu rero bakuramo amada bakica abana babo nabo ni ikibazo gikomeye cyane ikindi basezeranyaga rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wala yatina bi buhtanin yaftarinahu baina aydihinna wa arjulihinna kandi ntibazabe abantu bo kuvuga ibinyoma babeshyera abantu babunza amagambo
babesera abantu bakavuga abantu ibinyoma oya. Abadamu nabusanga hari abadamu bifitiye utuduco twirirwa babeshya inkuru zose zitambutse inzima izitari zo iziri zo zo kupacika abantu ubusambanyi zo kubeshyera abantu. Ariko nsoma kuri muri tafsiri ya Ibn Kathir hari hadisi nabonyeho hano nziza basobanura iri jambo ngo icyari kigamijwe ahangaha. Icyari kigamijwe ahangaha ngo ni Allah yiyamaga abadamu kuba bavanga abana, yani umudamu akagenda hariya bakamutera inda akaza akemeza uyu mugabo ari kumwe ngo uyu mwana ngo n'uwawe akamurera akamushyira muri famiye y'abandi. Hadisi nasomye ni hadisi ya Abi Hurayra iri kwa Abi Dawud ngira ngo Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam abura Imana Muhammad sallallahu alayhi kuvuga ngo ayyuma mura'atin adkhalat ala qaumin man laysa minhum falaysat min Allah fi shay'in wa la yudkhilaha Allah jannatahu. Allahu akbar. Sheikh abantu twicare twige abantu bumve zino nyigisho bazisobanukira ngo umugore wari we wese uzazana umwana yatewe inda handi abizi agafata umwana akamwinjiza. Hari abagore bafite amabanga abantu mtu anaishi imyaka 30 40 50 abantu bazinga abantu baravukana kumbi batoto abana babiri mu bana umunani niyo bana b'uyu mugabo abandi bose abana n'ahandi ukajya kubona ukabona umuntu asa n'abahindi ukajya kubona undi asa n'abashinwa asa n'abasomaliya ikintu kibaza ngo ngo buriya ngo kwa sekuru no kwa sekuru ngo barimo n'abasa n'abashinwa bakagukubita igihwereye ukaryama ngo nabi kagaburira nawe iki n'ibiki bakuzuba bakuzungura iki n'iki kumbi hamuna kiki ngo umugore uzafata umwana akamwinjiza mu muryango w'abandi azi ko uwo mwana atarimo abesha ngo nta gaciro afite imbere ya Allah subhanahu wa ta'ala ngo nta nubwo Allah subhanahu wa ta'ala azigira amwinjiza mu ijuru adisi yumvikane ngo wa ayyuma rajulin jahada waladahu wa huwa yanzuru ilayhi احتجب الله منه وفضحه على رؤوس الاولين والاخرين غنومغابو uzanga umwana we kino kibazo cyo kirahari umugabo uzanga umwana we akamwihakana akamutererana akavuga ngo ntabwo aruwe umwana kandi ari umwana mureba areba se ariko umugabo akamureba akamwanga akamuhakana ngo ntabwo aruwe ngo Allah ntabwo Allah ntabwo uyu mugabo Allah zatuma mureba yo muri kiyama birazwi ko inema zikomeye abantu bazabona yo muri kiyama hari inema yo kureba Allah subhanahu wa ta'ala ngo ntabwo uyu mugabo azigera abona Allah yo kumusi mheruka ngo kandi Allah zamukoza isoni azamuteza ikimwaro imbere y'abantu bose bazaba bari kumusi mheruka Allah zamuteza ikimwaro bandi salamu hari abagabo bagasheshe wallahi usanga ajyahari akabyara yaba muri zina yaba mu ki ugasanga abana babyara gusa ariko bamuzana ati ngo yangu ngo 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 ntarengana arabizi ajyahari abikora ibiki n'ibiki shekhe bada byumvikane no muri zina niba uzi kuwigize kujya ahantu ukahakora amanyanga ukahakora amagavu yawe hakavamo umwana yego uyu mwana ntabwo ari uwawe ntabwo akwiyitirira umwana si uwawe ntabwo akwiyitirira kuko nta mwana w'ubusambanyi wo mu ishuri ya kisilamu ariko izi ngaruka za wuriya munyenga wariye uyu mwana uba ugomba kumenya uburezi bwe ugomba kumenya yarwaye uba ugomba kumenya ni wowe wagiye kurya umunyenga hariya muri haramu ntabwo umwana ari uwawe ntiyanakuzungura ni ibibazo ariko noneho wagendeye iki abantu bari gutera abana b'abandi bakobwa inda
ngo yango zinango ni haramu uzaramu haramu si wayikore kubera ko habonetse umwana eh Allah subhanahu wa ta'ala zababaza nde harabonzi kabisa harabonzi bitya live kubona umwana ukagira ngo umuntu yavuye agiye mu ndavamo ukagira ngo umuntu yagiye mu ndavamo namaguru namaguru n'udukintu ducyusanga gucyo gucyo byose biraje ngo ho yango njewe ngo nawe umwana ngo njye umukobwa nago muzi ngo nahuriye he nawe singenga abantu ngo birwo bigira batari ngo nyana byamana nahuriye ari birwo babeshera abantu ibiki n'ibiki eh kandi bizwi ko wabwo kwibyo bintu wabikoze uyu nguyu ndakavugaga angaba nabazina sasa haraba halali nikahi kayo iki n'iki umurakanga umwana we ba yabyaye neza ubundi umwana wavutse wese muri nikahi uyu mugabo ebana eh iyo nikahi hari urabyemera n'uko umugore wawe ko ari muri kumwe mu nzu keretse iyo habayeho liani ugafata umugore ugahamagara ati ngiye uyu mugore tugiye kurahira namufashe iki n'ibiki ahangaho ndi hari ibindi andi mategeko niko umwana nta muntu ugomba kwanga umwana avanye mu Islam ibyo byose byaba uko washkwana na nyina uko byaba icyo umwana wawe ugomba kumuhagararaho ukazirikana kugomba kumwitangira icyo ufite ukamuha niko kuba umugabo niko kuba umugabo ati rero umugabo wihakana umwana we kandi abizi neza ko umwana ari uwe ngo ntabwo Allah azatuma mureba yo muri kiyama kandi Allah azamukoza isoni mu ruhando rw'abantu ku munsi w'imperuka ikindi n'icyo cya nyuma ngo wala ya'asinaka fi ma'ruf ngo aba badamu ntibazagusuzugura igihe bategetse ibyiza urumva abantu b'Islam umuyobozi umwumvira uyu ni Rasulullah sallallahu alayhi wasallam umuyobozi w'abayisilamu bose ariko Allah yongeye ngo fi ma'ruf ntibazagusuzugura mu byiza buriya umuyobozi umwumvira yagutegetse ibyiza yagutegetse ibibi nacanaye ni umuyobozi ntabwo ari babahagarariza ni umuyobozi uyu nguyu ufite amategeko ufite ingabo ufite kila kitu ariko Imana iti bazakumvire mu byiza Allah ati fabayuhunna niba kumvira kuri ibyo bintu uzemereye amasezerano yabo wastaghfir lahunna Allah basaba imbabazi kwa Allah inna Allah ghafurur rahim Allah nubabarira kandi nyine impuhwe none hadisi rakomeza ivuga ati faman aqarra bihadha shart uzemera izi conditions uzemera aya masezerano min al mu'minat uwabaga byemeye akabyemeye ko bizagenda kazabyubahiriza قال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم من امتى لقتي قد بايعتك نعم اتنجيوي وامداموي اما سيدنا يوين دا يمي اريكو نو كلاما انا نشاغورك مو ماغامبو اطانا كومكورا كو حديث لافوزيتي ولا والله ما مست يده يد امرأة قط في المبايعة نجي نغيمان محمد صلى الله عليه وسلم يمي لغا يمسيزرانو فراكم انت مسيزرانو كباغا ونغيمان اباغي كي غانزا نغري كون هامو دامو يجزي هي كي غانزا فان اسلام نفجو غروكا هنغا فان يو اسلام الرسول صلى الله عليه وسلم من هاو يجاق السهوزة وغوري ني الرسول صلى الله عليه وسلم يجاق السهوزة وغوري كان دي نيبا تاريكو زناتكو يلي كتكو يجيش نغو تو يجين دي رهو غوش نبا صحابا نغو تو جاري بميز ونو موسي ها هنون ده هغروكا ونو موسي اتتين abamwe muri abo bashehe abo ngabo murabazi iki kintu cyo kudasuhuza abagore bagisize ngo bimenyetso by'ubutagondwa iyi hadisi imwe y'Imana Muhammad SAW n'andi mahadisi menshi kuri iki ngiki abo bantu biyita ngo sinzi ngo nabamenye da niko biyita abandi mwari babonye bari kuba mu promosiyo banditse ibipapuro bigaragaza njyono ndabavuga abantu njye buri ndabavuga iyo ngize kuri amahadisi gucyo ndabavuga rwose ndi kuturwishike taturwishike ko ndabizi njya mbibabyira aya mahadisi abantu barayazize bakabaho n'umutihani kabona abantu bakagerageza ngo bariya ngo bari abashehe banditse ngo mumenyetse ngo byinjye by'utagondwa ngo nabo basoza abagore bakabasana abagore ngo babanyure ngo basohoze ngo barebe ngo nguranga mama Aisha aravuze ati wallahi ndahiye Allah ma masat yaduhu yada mra'atin qattun ngo nabwo imwe y'Imana yigeze isuhuza umugore utari uwayo narimo n'abasahaba niko byari bimeze
ikindi bavandiga abayisilamu buriya bino bintu byo kubeshera abantu ngo by'ubutagondwa byatumye bano bantu batari abayisilamu basoma wallahi bagasoma bakavuga ariko reka tujye kureba amahadisi iyi hadisi ni sahihi sheikh yacyo na bukhari na muslim aho mbyeyi na nimero bukhari ni hadisi y'ibihumbi bine magana arindwi mirongo icyenda na rimwe muslimu ni hadisi y'igihumbi magana inani mirongo itandatu na gatandatu ntabwo ari amagambo yanjye ariko wallahi ingirwa abashehe Allah subhanahu wa ta'ala azabaza yawu muri kiyama aba birirwa bari aho ngaho ngo bari kubahanga imyanya ibiki n'ibiki nge hari urwandiko nzi bari kubabanditse ibimenyetso by'intagondwa wallahi bariya abantu ndetse nzagishaka mu marishivu nzemeye nzakibona ibi byatumye bano bantu bajya gusoma batari abayisilamu ariko ni iyihe mpamvu abayisilamu badasuhuza abagore bakareba ariko nigeze gusoma umwamikazi w'ubwongereza gihari ntabwo abantu bose bapfuka kumusuhuza n'abaperezida ntushobora kumusuhuza turi kumusuhuza ibi n'abaperezida b'ibihugu hari amategeko yo kumusuhuza n'umudamu wa kisilamu rero nawe ntabwo abantu bose bapfuza ariko bamusuhuza asuhuza ntabwo ari umudamu wa kisilamu gusa ni umudamu we wese ntabwo abantu bose bemerewe kumusuhuza asuhuza n'ikindi aba batari abayisilamu bajya babimenya banabitwubahire n'abana bacu ba kisilamu b'abakobwa bayisilamu mu rugo katemerewe gusuhuza abagabo wabaye duhana umutiyani umuntu akagenda akagiye gusura umuntu cyangwa ni umuhaji ni umuhaji ati wagera mu rugo abantu bakaza kubashaka kubona n'amabizu bantu wabona uri shehe wabona ukabura aho kwiga bakaguhobera abantu ngo bakaguhobera ngo bakaguhobera abandi bashaka kuzana n'iminwa ngo tubizu ngo yakuriye mu bufaransa ngo atange utubizu apana apana mwaki mukezo pana pana kureta michezo zo kuzana utwa twawe zo kuzana utwa nguru kutujyana abantu byose zino hadisi bazisobanukirwa ngo ntabwo intumwa y'imana yagize iki ukuboko kwawe gukora mu kuboko k'umugore abada utari umugore we cyangwa utari maharamu we ntabwo ugize bibaho amahadisi ni menshi rero bagiye gusoma buriya bino bintu hari ibintu abantu bagize ngo ni bibi ariko byatumye abana bantu batari abayisilamu inzego za polisi bityo bajya gusoma ku kibano abantu ariko badasuhuza bakagenda bagasoma aya madisi bakayasumba kuko batari kwa it's they are right ntabwo nziza bwa buri wese urimo ikihe kibazo harimo ikihe kibazo abasilamu abambere bino biba bigomba kubaka ni twebwe abambere bino bintu biba bigomba kubaka ni twebwe twebwe ubwacu ariko abantu baragiye babyandika mu bimenyetso mu by'ubutagondwa ubona abashehe zino ngirwa amashehe zino zino abo ngabo baba bahaye amapromosiyo y'abandi barabyanditse mu nyuguti z'abayobozi online uyu nguyu ngiye njya nkunda kumuvugaho uyu nyine ngo ejo bundi ngo wafashe ngo ikintu njya nkunda kumuvugaho ari mu bantu batwigishaga aya mahadisi gutya anabikurikiza uno munsi ibiganza ari kubikaraba ngo kugira ngo atagaragara ngo kinagondwa ngo atagaragara ko iki wallahi yaje adakoraho nk'uyu wundi munsi ndahiga yabona yaje adakoraho ikiganza atapima uno munsi ngo yarasirimutse ngo yabaye ngo ari muri siyasa za siyasa zabo ejo mwabonye ibintu barimo arafa twarabibabwiye turi kubabwira abantu barimo bakinira mu dini ya munyezimungu barimo bakiniramo Allah ibivuze neza ngo wadari ladina takhadhu dinahum la'iban wa lahwa wallahi Allah subhanahu wa ta'ala ibivuze neza izi aya zirahari muri korani نصرة الأنعام نعم آية مرونغو إريندوغي وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا وغرتهم الحياة الدنيا غزارك أبان بافش إديني يا وبك يجري ديني يميتينو نبشوكو نمرانغ متما ونقويشا ونمسياسا bagatwarwa imitima yabo igatwarwa n'isi ntabwo wabonye umuntu ari harafa kuzana ibintu bimeze ngo ngo ari muri siyasa ngo ari gutanga ibipindi harafa ahantu Allah yamanutse kuzana ibintu by'imikino Allah aje kubabarira abantu ibyaha byabo ahantu abantu bubaha ibiti n'ibiki ngo ari gutanga ibipindi ngo ari kubemeza ngo ari gushaka ngo bakumve ngo bamenye ko iki uri mu masiyasa muri ibyo kuvangavanga wallahi munyuze umuze agenda ari kubashyira hanze Allah azajya agenda ari kubashyira hanze n'ibindi aya asobanutse n'abasusiye abantu bakuzana ibintu by'imikino muri ibada bimeze nk'imikino
ngo barebe ngo babumve wadhari alladhina takhadhu dinahum la'iban wa lahwan wa gharratuhum alhayatu ad-dunya uzabareka cyanabo watu cyanabo ntuzabane nabo ntuzakurane nabo tuzagendane nabo tuzemere ko idini ya wisani yabo Allah kubyira mutume wadhari alladhina takhadhu uzarikane nabo ngo bafashe idini yabo اتخذوا دينهم لعبا بكيجي ميتشينو ولا هو بكيجي ميراهم قاو ذكرهم جزمهم هانغو ميتشينو وغرتهم الحياة الدنيا بقت هادقوني سيف قريبا جنونكو زيس هم قاو ميتشيني ميت إيه أراجع بفاه ما جدا ما جند يومونس أوز مليون يزرين غوزا من الله ولا زيس ibihumbi bitandatu magana atanu by'iki kampani ntabwo ziri kunguka ntabwo ziri kubika amadevize zisaba bizinesi ntiyaciyemo ntabwo abantu turabishyuye batujyane nyine rwabwo kuba bataragwagajeda ahubwo ayo mwariye niyo menshi ahubwo namwe tugomba kubabaza sibyo ariko ibindi kuvuga nicyo bavandimwe b'abayisilamu ni abantu kuza abantu bari aho ngaho gutyo bashaka gutwara idini yabo gutyo bagafata disi za mutume nk'izi ngizi niba mutume avuze ati ntabwo umuyisilamu agomba gufata ikiganza cy'umugore w'abandi sibyo bakavuga ngo ni ikimenyetso ngo cy'ubutagondwa ngo bari muri shiya usanzwe ukeneye ibyo bakandika ni ikimenyetso cya mbere ngo ntabwo basuhuza ngo abagore iyo abantu bahuye nabyo ibibazo bafata ngenda ngomba kubivugana umuntu agomba kuza naniye aba bantu bajya baza kuzana mu masiyasa ngo wangu uri nyirango muzamutume kuri shiyali ngo azamuganize urumva ngo inyigisho aya mahadisi nyahindure aya mahadisi uhisha tuyahindure ibitwaye iki se umugabo kudasuhuza umugore w'abandi urakoze kumusuhuza n'uwawe ni mushiki wawe ba nka mutume niba muganira muganiza amagambo salamu alaikum tullahi wabarakatu wa salamu tullahi wabarakatu niba atari umuyisilamu amakuru mwiriwe mwaramutse umeze neza iminsi myinshi usuhuza umugore w'abandi kubera iki abandi ukagenda bagafata ibiganza bakabikandakanda niho abantu batangira basambana ibana ngo ikiganza cye ngo ntihatari sana uramusuhuza se ngo wagira ngo ni capati ngo uramusuzu kumva ngo njyana ifufuma mbananze mambo ya zina kumusuzu umugore wanjye kubiri ari umudamu wallahi hadisi hari hadisi umwe mu badamu yigeze gufata ikiganza ari gusuhuza mutume nawe menya byari muri baya bino byo kwemeza umuyobozi uri kumwemerera ni hadisi ya umayima ni umukobwa wa rukaya umwe mu badamu yigeze kuzana ikiganza mutume avuga ati inni la uswafihu nisaa tu by'ukuri ngewe hadisi rawahu nasai inama na ibn majah imam albani yaravuze ni sahihi mutume avuga ati nge ntabwo njya nsuhuza abadamu ubundi niyo mvugo yagombye kuranga umukobwa wa kisilamu n'umugabo wa kisilamu niba hari umuntu uzanye ukuboko mbyara ati ntabwo nsuhuza abadamu niba hari umudamu niba n'umugabo umudamu umusuhuje umudamu akavuga ati ntabwo nsuhuza abagabo iyi ni suna kubyira umuntu ugushuhuje mudahuje utari maharamu utari umugabo wawe niba uri umuntu ukavuga ati ntabwo nsuhuza abagabo ni suna abadamu muyimenye bagore mumenye ko kubyira umuntu utari umugabo wawe ntabwo nsuhuza abagabo ko ari suna n'abagabo bamenye ko ari suna ya mutume kubyira umudamu ati ntabwo nsuhuza abagore ni suna ngenda kubyira umwamikazi w'ubwongereza ntabwo upfa kumusuhuza n'umugabo w'umuntu n'umugore w'abandi harabemerewe kumusuhuza abandi ntabwo babyemerewe mu idini y'isilamu ise basaza be sekuru bandi bari abantu batemerewe kumurongora nibo bemerewe kumusuhuza abandi ntabwo babyemerewe umuntu araza ukabona umwana w'umukobwa wallahi ukajya mu rugo ukagira ngo abantu bari muri jayire umwana w'umukobwa akaza abashyitsi baje bayongaho ni abagabo umwana w'umukobwa ibarehe akana gatoya nta kibazo gatoya cyane nta kibazo mu gihe atari fiti nazi nako nta kibazo gatoya nta kibazo ariko umukobwa uri barehe akaza agahera ku wa mbere salamu ariko ibiganza injaba ari kuzizana gutambutsa kugira utange ibimamiro apana ntabwo ari byo amadisi hano yarahari mutume avuga ati inni la usafihu nisa ntabwo njya nsuhuza abagore asa amadisi ya mutume ariko abantu baraza ngo imigenzo ibyina ngo basuhuza ngo abagore ngo sinzi ngo wambara ngo imyenda ngo iyo ejo utumva mbore ngo sinzi ngo baba bafite ngo n'umuswaki ngo kare hagati ngo banyuza mu menyo ngo sinzi ngo baba bafite ngo n'uduparufe
ngo sinzi ngo ngo bambara ngo nutujire wallahi ibintu ngenegeze gusoma wallahi nikacheka wallahi avuga munyezi mwe arakome cyane ngo bafite n'ubwanwa bose bakabishiraho kandi ababyanditse nabo barabifite abo bamagirisha ishuhi nabandi bose bafite ubwanwa ariko ubwanwa bwabo bo butandukanye n'ubwanwa bw'umuntu uri kuri sunna ibindi ntabwo ari ubutagombwa abandi b'abisilamu ibi ntabwo ari ubutagombwa ni sunna za mutume ibi ngibi byose bari kuvuga ngo n'abagore benshi nabo bakabibona ko bakabyandika ngo n'abagore benshi ngo si munyezi n'ubusi wabivuze muri korani babishyiraho bakabigira ibimenyetso by'ubutagombwa hari ni we cumi na kimwe banditse kiriya gipapuro sinzagishaka buri sinzakibona watu wabaya sana wallahi abantu babi cyane watu wabaya wallahi ni abantu babi cyane bano bantu umwisilamu akaza yajya kuri suna akabigiriramo ikibazo ariko alhamdulillah twese tuba dukurikirana hano baragiye barasoma kuvuga ati ibintu nawe ni ubutagombwa n'uzi umuntu wari yambaye ijire ngo ni ubutagombwa abadamu nabo bakandika n'abadamu nabo ngo sinzi ngo ni kabu ngo ibiki byose bagashyiraho bakandika ni ahantu bihuriye wallahi ni ahantu bihuriye niyo nabwo ngo ariko mubuvuga murazizi aha amahadisi yo ni menshi yabuze kino kintu ari naho inka y'imana muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ni hadisi hadisi yakiriwe na tabarani hari hadisi yakiriwe na tabarani nuko ntibutse neza hadisi ya maqil ibn yasar kida inka y'imana muhammad sallallahu alayhi wa sallam yavuze yuko ngo umwe muri mwebwe la yut'an ahadukum aw fi ra'si ahadikum bimikhyat min hadid khayrun lahu min an yamassa al-mar'a la tahillu lahu kuba umwe muri mwebwe yakubitwa urushinge bakarumukubita mu mutwe bakamutobora basi ibyo ngibyo biroroheje kuba yasohoza umugore utaruwe ayo sana amahadisi yahari kandi ni idini ntabwo bihuriye n'ubutagondwa ariko abantu bakabifata bakabigira intambara ngo ibiki n'ibiki turasobanura abantu ntabwo ari ubutagondwa ntabwo ari ubutagondwa ni ukuri kwacu kandi ngende harimo kubaha n'uyu mugore harimo no kubaha n'umugabo w'uyu mugore harimo no kubaha se w'uyu mukobwa harimo no kubaha n'uyu mukobwa harimo no kugendera kure cyatuma shitani yinjirira umuntu igatuma umuntu yifuza undi abantu baririrwa turi kuvuga ngo barwanye ngo sida ngo barwanye iki mu rwanda kwanze bituma abantu barwara sida manze mu birwanya mu rwanda bituma abantu barwara sida nibyo ngibyo byose ubusilamu rero bwaje gukora protection hakiri kare ntabwo ari ubutagondwa ariko izi ngirwa amashehe izi ngizi zikandika ibintu nka biriya noneho ngo abantu baceceke ngenda bivuga mujyango aho mutuke mujyango aho muvuge mujyango ngo abiki n'iki mwabonye bariya biharaje none biri bari kwandika ngo ngo abangaba ngo muzabafate ngenda munsi uretse idini yacu turayikunze kuri cyo tuzayivuganira nanjye mfite ibyanyu byo mwibereyemo ibiki n'ibiki navuze ngo niyama abantu bari kuba baza ngo sheye ngo walayi ngo suruhu iki dupfiki ubundi buri munsi hari uwatwaye ibishyimbo by'undi hari uwatwaye amafaranga y'undi saya amahadisi muduhora saya amahadisi yamutumye muduhora mujye muvuga ngo ariko mutume ibintu yazanye ibiki n'ibiki hari n'abatabeshya ngo wangu urabona ngo ariko muri hadisi ni kuvuga mutume ni mutume icyo mutume akoze atubyiye kimugaragaye akakituzanira nk'inyigisho tuba tugomba ariko kukigenderaho iyo bitagaragaye ko ari icye wenyine tuba tugomba ariko kukigenderaho bakaba babaye abayobozi nabo bashubije abagore nanubwo ari muri baya gusa mu buzima busanzwe ntabwo ugenda gusuhuza umugore w'abandi ariko ntabwo abantu bashaka kubyumva abantu bose nama iyi hadisi ni nziza cyane yakiwe na Bukhari na Muslim inshallah tuyigendereho tugumye kuyungukamo ubumenyi ariko icyo nibutsa abayisilamu abafite abagore bafite abana b'abakobwa bamenyereze kudasuhuza abantu batari bamaharami babo niba ari kumwakira no kumuvugisha mu magambo karibu twishimiye kukubona ntabyo kumukoraho batangire babimenye hari abagabo nabo bari muri jahiliya batazi ngo ariko ngo usukunga ngo ntabwo bancuje ntabwo bushuje nyine bazi hadisi nke ngo usakuze usakuze ibi bagusuhuze iki se ngo mubere ba baguhobera iki
kubona umugore we umugore araje aho uyu mugabo sinzi ibituza birahuye inna lillahi cyakoze mana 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 Allahu akbar mana mana tubabarire tugirire impuhwe wallahi kubona umugore w'abandi ikintu kiraje kiri cyamugundiye kabisa cyamugundiye wallahi inna lillahi wa inna ilayhi rajiun mana tubabarire tusenye imbabazi mana tusenye imbabazi tubabarire kera abantu bakira abagabo bakamusukira n'ikindi kimwe wakinoba usuzuba umugore wanjye kumusuzuba iki kuva gufata umugore wanjye ukamukwobera apana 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 watu wanaonea wengine abantu bari kubonerwa wallahi barimo agomba gutinya Mwenyezi Mungu mutumiye yabujije ikiganza no guhobera abandi n'amabizu kandi kera aho ngaho n'ubundi ntabwo umuntu yavuga n'ibindi gusa abantu bakoze ya liste bakabeshyira bemera mana ngo n'ubutagondwa Allah subhanahu wa ta'ala azayibabaza ya liste muzayibazwa والله أعلم وصلى اللهم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته